Ashaka. Erega uriya yarize, uriya afite inosa, ntabwo yagomba gukora Mbese ibiri hejuru mwamutumijeho y'amategeko. Bakaza tukabanza tukicira iriya shyano ry'umukobwa, ko ariryo rinafite umunwa muremure. Wenda. Mu gihe bakiri kwitegura ikiriyo cyabo, bari kugitunganya, natwe twaba dufite ibindi twapanze, undi nawe agakurikiraho. Ibyo byo wenda byashoboka. Ariko Hasigaye byashoboka. Ko hasigaye haba hariya turabigenza Mupange gute? uburyo ashobora kuzamo hano mu rugo, mutege umutego. Noneho Rugema nawe ahabera igicucu. Arangije wagira ngo amaraso yatumye aba ikindi kintu. Baravuga inkware Aramufashe, ukazana aragiye, inkuru. aramukubise. Ariko mu kanwa kawe haramo Rugema. Erega ntabwo nawe umenye ko twabyaranye isimbi, nawe yazampinduka. Bitegure neza ahubwo, rishake ukuntu Iribagiza aza muri uru rugo, twikorera akazi na Rurangirwa nawe aza, nubwo ari umuyobozi nyine. Erega nta kinanira abantu bashyize hamwe. Erega turavumye. Oya, njye Ibisekera. ntabwo mvumye, ntabwo tuvumye, Fabi. Iyo tuza kuba dufite ibi byose. Turi abanyabyaha, tujye tubyemera. Ati njya nibaza cyane. Kimeze gute? Ubusanzwe bavuga ko abahungu bakunda ba mama wabo, ariko ikintu kijya kintangaza ni ukuntu nyine usanga nabishyushyemo, nabihangayikiyemo nyine kukurusha, kandi ariwo wakabaye uhangayikira mama kundenza. Njye nkeneye kubona mama kurenza uko wowe ukeneye kumubona. Ntacyo bikubwiye niba umuntu iyo akuze nyine mama we nta kintu biba bimubwiye, sinzi. Ese ujya utekereza ko ntahangayitse kuba tutari kumwe na mama? Mbura yaba ari njye ufite ayo mapeti yawe, ikintu nari kuba maze gukora muri aka kanya. Ese Iribagira, hari ikintu kimwe tuzajya utekereza: kuba nambaye iriya nifomu ya leta ntabwo bivuze ngo ngomba kuyikoresha mu nyungu zanjye bwite. Basi se nimubona bizanyuranira kumwita mama? Kubangannye gutya nyine nta muntu yita mama, n'uwo nagerageje kubyita yarananiye. Umva ikintu Nyibaza cyoroshye. Nzajya muhamagara mama nyine, nzabimenyera. Uzajya uhamagara mama. Ahubwo umva ikindi kintu kizadufasha kuri ibyo: uzajya umbona, ujya ubona ko nsa na papa, nanjye ninkubona mbone ko usa na mama. Urumva ibyo babyita kwimahura. Sorry gato, reka. Allo? Ni Rurangirwa tuvugana? Ni Rurangirwa muvugana, wowe urinde se? W'umupolisi. Yego. Okay, ntabwo ari ngombwa ko njya mwibwira, gusa ni ubutumwa nari mufitiye. Nta kibazo, mbwira. Ariko se ko wari umbaje nimba ari Rurangirwa? Reka kwihuta nkubwire, kuko ibyo ngiye kukubwira bigufitiye akamaro. Okay. Mama wawe nzi ahantu ari. Uzi ahantu mama ari? Mama wawe nzi ahantu ari, kandi niwe muntu wenyine nshaka kumwereka. None se arahagana he? Reka nkubwire vuba vuba kuko ndi kwihuta, nta mwanya mfite. Ibi bintu ndagira ngo ubike ibanga kugeza igihe nzamukwerekera, hanyuma nimara kumukwereka nawe uzabone kumwereka mushiki wawe. None se wowe urinde? Uretse gato, itegeko, condition ya mbere ihari, ninjya kumukwereka ugomba kuza uri wenyine. Bakunze b'insaba musase ko musaza wa Iribagiza Rurangirwa bamuhamagaye kuri telefone ngo bagiye kuba bamwereka mama we, kandi ngo agomba kugenda ari wenyine. Baba bagiye kumukorera iki se? Baba bamwifuriza amahoro? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe, bigiye kuba byaranga ino episode. Rero nimba tubashije kuba twagendana kuri uno munota tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo wagiye ubonamo filimi z'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, ubanza uri kandi kugira ngo dutangire filimi yacu, episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, ibintu bimeze neza. Ni byinshi cyane twagiye tubona hano muri ino filimi y'umusaraba byakomeje kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira, yuko musaza wa Iribagiza mu iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba irangiye mufite amatsiko menshi, mushaka kuba mwamenya umuntu wari umuhamagaye kuri telefone. Se bamushakaho iki? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe muri episode igiye kuba yakurikiriye. Amatsiko yose ugiye kuba wayashira, kubera ko musaza wa Iribagiza mubonye ko. Bamuhaye amategeko yo kuba yagenderaho igihe yitabye, ngo abagiye kumwereka mama we, yuko bamuje kugira umuntu n'umwe yabwira ko agiye kureba mama we, ndetse na Iribagiza ubwe ngo rigomba kuba ari ibanga ubwabwo. Se wowe waba wumvamo iki? Jya hasi muri comment ubashe kuba watubwira yuko Rugema na Nyiranambara na Fabiola ntabwo bifuriza uno muryango wo kwaba Iribagiza amahoro, kubera ko twamaze kubona ko Rugema na Nyiranambara na Fabiola bari batangiye gushaka uburyo bakura musaza wa Iribagiza mu nzira. Rero bari baramubuze, niyo mpamvu bashaka kuba bamubeshya bakamujyana ngo bagiye kumwereka mama wabo, kumbe bashaka kuba bamwica. Uri kumva ko filimi yacu rero itangiye kuba yazamo ibindi bintu bitangiye kuba byatungura abantu benshi, kubera ko Rugema na Nyiranambara bari barabuze uburyo bica musaza wa Iribagiza. Kandi mwamaze kubona ko Rugema yashatse abasore ngo bagomba kuba bajya mu cyaro kurinda uriya mugore mama Iribagiza, kugira ngo ntihazagire umuntu n'umwe ubasha kuba yahinguka, yuko Kamarade na Yumire cyangwa umusaza wa Iribagiza na Iribagiza baramutse bahingutse bahita babica mbere yuko babona mama wabo. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yaryoha cyane, hatangiye kuba hazamo ibindi bintu byinshi tutari twiteze ko turaza kuba twabona, kuba Nyiranambara ndetse na Rugema bashaka kuba bakica uyu musore musaza wa Iribagiza. Kandi ni ibintu bibi cyane, ariko ntabwo birigera bibahira kubera amategeko bashyizeho. Nawe wahita ugira ikindi kintu ukeka, kubera ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu. Ni byinshi cyane turagenda turebera hamwe, kandi bikomeje kuba byagenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira. Dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo, wowe wabashe kuba wabonamo irihe somo? Jya hasi muri comment ubashe kuba watubwira yuko turagenda turebera hamwe ibindi bintu byabashe kuba byaranga filimi yacu, yuko twagiye tubonamo byinshi cyane. Kandi twamaze kubona ko noneho uyu muhungu Emile noneho yatangiye kuba yatereta, yatangiye kuba yatinyuka wa mukobwa wa Nyiranambara wo mu cyaro, yuko uyu mukobwa, abantu mutabizi neza, uyu mukobwa ni uwa Nyiranambara, niwe yabyaye akiri iwabo mbere yuko ajya gushaka ari kwa Rugema. Ariko kuri ino nshuro noneho twamaze kubona ko Emile nawe n'uyu mukobwa wa Nyiranambara bamaze kuba bahura, batangiye kuba baganira. Ariko Emile yabashije kuba yamusaba urukundo, abasha kuba yamusaba uburyo bagomba kuba babanamo, ariko uyu mukobwa yabashije kuba yahakanira Emile, amubwira ko atiteguye kuba yajya mu rukundo. Se ibintu biraza kuba byagenda ute? Ese wowe uri Emile wabigenza ute? Jya hasi muri comment ubashe kuba watubwira yuko ni byinshi cyane twagiye tubonamo hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi byagumye binezeza abantu benshi bakunda iyi filimi. Kandi turagenda turebera hamwe akantu kamwe ku kandi gakomeje kugenda karanga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi nimba tubashije kuba twagerana hano, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni ibintu byiza kandi byinshi turagenda turebera hamwe biba bikomeje kuba byagenda biranga filimi yacu. Kandi twamaze kuba twabona ko Isimbi ndetse n'uriya mugore mama Kanyana banze kuba bakumvira Rugema ndetse na Nyiranambara, kubera ko bari bapanze inama hano mwa runo rugo, inama itari nziza cyane, kubera ko Isimbi yamajije kuba yahinduka, ntabwo agishaka kugendera mu mico y'ababyeyi. Ko twamaze kubona ko Nyiranambara ndetse na Rugema bari bakoze inama hano mwa runo rugo na Fabera, barimo bagira inama uriya mukobwa Isimbi ndetse na mama Kanyana y'uburyo bagomba kuba bakitwara, y'uburyo bagomba kuba bakoreshamo uriya mukobwa Iribagiza ndetse na musaza we, y'uburyo bagomba kuba babica. Ariko twamaze kubona ko Isimbi we yamaze kuba yagenda abatera amagambo, ababwira ko ibintu barimo barakora atifatanyije nabo, n'igihe bazajya kuba bafungwa atazaba ari kumwe nabo. Rero abantu bishimiye ko Imana yabashije kuba yahindura Isimbi, akabasha kuba yahinduka undi muntu mushya, mujyeho hasi muri comment mwandikemo amena, kubera ko twamaze kubona ko Isimbi mbere y'uko ahinduka yari umuntu w'umugome ubasha kuba yatoteza uriya mukobwa Iribagiza, dore ko banapfaga n'umugabo Cyusa babashaga kuba bamurwanira. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yaryoha. Kandi nimba tubashije kuba twagerana kuri uno munota, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, banza urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hano hamwe hano muri ino filimi yacu, bikomeje kuba byagenda biranga kandi bikomeje kuba byagenda bigaragaramo kandi byiza cyane. Se biraza kuba byagenda gute dukurikije ibintu wagiye ubonamo hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, kandi byabashije kuba byagushimisha? Se ni irihe somo waba wakuyemo, ko wabasha kuba hatambukamo amasomo menshi cyane abasha kuba yafasha abantu benshi? Kuba Nyiranambara ndetse na Fabiola badakomeje imigambi yabo kubera ko bashaka kubanza kukuba bakica musaza wa Iribagiza ndetse na Iribagiza, kandi twamaze kubona ko bari barimo bajya inama y'uburyo bagomba kuba babikoramo kugira ngo batazabasha kuba bafungwa, yuko Rugema na Nyiranambara na Fabiola bafite ubwoba bwinshi cyane bwo kuba bajyanwa muri gereza kubera ibintu bakoreye umubyeyi wa Iribagiza. Rero uri kumva ko filimi yacu itangiye kuba yazamo ibindi bintu byiza cyane kandi bitangiye kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira. Se wowe ubona biraza kuba byagana hehe ukurikije uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi? Rero ujyaho hasi muri comment ubashe kuba watubwira ibintu wagiye ubonamo byabashije kuba byagushimisha kandi bikomeje no kugenda biranga filimi yacu. Kandi niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, banza urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko twagiye tubonamo ibintu byinshi cyane hano muri ino filimi biba bikomeje kugenda byanezeza abantu, aho twamaze kubona ko uyu mwana w'umukobwa Isimbi ndetse na mama Kanyana badashaka kuba bakifatanya na Nyiranambara ndetse na Rugema kubera uburyo ibintu bari gukora atari ibintu byiza cyane. Bo Imana yabashije kuba yabafasha, babasha kuba bahinduka, babasha kuba babaho mu mahoro, kubera ko badashaka kuba bakanduranya ngo bashyire uriya mukobwa hasi Iribagiza, ahubwo bashaka kuba bamushyigikira. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane kandi twagiye tunabonamo ibindi bintu byinshi byabashije kuba byashimisha abantu benshi. Se wowe ni irihe somo waba wakuyemo? Jya hasi muri comment rero ubashe kuba watubwira ni iki iyi filimi yagiye igufasha ukurikije uko Nyiranambara byari bimeze n'uko musaza wa Iribagiza ahamagawe kuri telefone bakamubwira ati: Wowe ugomba kuza tukakwereka mama wawe." Kandi byose byari ukubeshya, ntabwo bashaka kuba bamwereka mama we, bashaka kuba bamwica. Se musaza wa Iribagiza mubona yagenda? Mujye hasi muri comment rero muyibashe kuba mwabivuga, yuko ni byinshi cyane tuzagenda dukomeza kugenda tubonera hamwe. Rero kandi nimba muri kubona ijambo ryanditseho subscribe, muri kandi kugira ngo tuzajye dukomeza kubana ibintu bimeze neza. Se Iribagiza we wamugira iyihe nama ukurikije uburyo uri kugenda ubonamo ino filimi, uburyo Nyiranambara ndetse na Fabiola na Rugema bakomeje kuba bapanga? Jya hasi muri comment ubashe kuba wabivuga.